Murakoze cyane, mbanje kubasuhuza mwiriwe kandi nanashimira abagize bose uruhare kugira ngo tuganire ku kibazo cy'u Rwanda cya Congo n'u Rwanda ukuri ku bibera muri Congo. Nanashimira cyane abakoze intervention zinyuranye ku bitekerezo byiza baduhaye. Mbere yuko ngaruka ku bintu nka bibiri warumbajije, nkundira nkunda amateka, nkundira ngane mu myaka nka 500 ishize, nayo ndimo kuvuga nti mbere yuko Abanyarwanda tureba wenda ikibazo cy'uyu munsi, ibibazo Kongo urimo gushaka kudutera, reka tunyarukire mu mateka turebe se ubundi aba bakongomani twabanye gute. Ese bwaba ari bwo bwa mbere baduteye umutekano muke, bwaba ari bwo bwa mbere bagambiriye kurimbura u Rwanda n'Abanyarwanda. Genda rero urebe mu bunyabungo wigize kwishyira hamwe ari ibihugu bine myaka 500 cyangwa 600 ishize bashaka gutera u Rwanda ngo barurimbure, ariko mwibuke igitero cyo mu igitero cyo mu ndirimbo y'igihugu kivuga ngo abakurambere b'intwari baritanze batizigama bahangura u Rwanda ruvamo ubukombe. Abo bakurambere rero bararebye basanga icyo gihe Abanyabungo aribo bawuvira na Bukavu y'uyu munsi, bafatanyije nabo ku ijwi barateye batera u Rwanda, bafatanyije nabo mu Gisaka, bafatanya n'abandi. Byari ibihugu bine byashaka kurimbura u Rwanda, hari ku ngoma ya Cyilima Rujugiro. Cyilima Rujugiro yabajije Abanyarwanda ati tubigire gute, Abanyarwanda bamushubije mu buryo dushyize hamwe nk'u Rwanda, dushyize hamwe nk'Abanyarwanda, reka twivune umwanzi azatwibuke mu mateka. Izo ngabo zose uko zari ziduteye twarazitikije, turazitsinda, turazitsimbura. Intwaro yari imwe, kwari ugushyira hamwe kw'Abanyarwanda. Cyilima Rujugiro yarangije aravuga ngo arangije iyo ntambara yarayitsinze, arangije atumaho abami bo muri ibyo bihugu bose, arababwira ngo u Rwanda ruratera ntiruterwa. Ubu ni umuco yadusigiye, ni amaraso yaduhaye, icyo ni igihango yahaye u Rwanda, icyo ni ijambo, ni mesaje yahaye abari baduteye. Ariko ibanga ryari iri, hari nacyo gisubizo gikomeye ndi buguhe, aho wambajije ngo twebwe nk'urubyiruko, twebwe nk'Abanyarwanda turimo kwitwara gute? Kunda u Rwanda, we rubyiruko aho uri hose, icyo dupfa cyose nk'Abanyarwanda. Nshobora kuba mfana Rayon Sports, mfana Kiyovu, nshobora kuba ndi inzobe, wowe uri igikara, ushobora kuba dufite ibyo dupfa aho duturanye n'ibindi n'ibindi, ariko iyo u Rwanda bagerageza kurwagiriza, bagerageza kurutera, ibyo byose tugomba kubishyira ku ruhande nk'urubyiruko, nk'Abanyarwanda tugashyira hamwe, tugashaka igisubizo gisubiza umwanzi wacu aho yaba avuye hose, n'uko byaba bimeze kose. Murebe abakurambere uko babigenje, tugane ejo bundi ntabwo ari kera, bwa Kigeli wa kane Rwabugiri, mu bitero byo mu Bunyabungo. Mujye musoma amateka munayumve, mumenye aho ibintu biva. Ntabwo Kigeli wa kane Rwabugiri yateye Bunyabungo atera ijwi ari uko yabishakaga, ari uko yabyifuzaga, ahubwo abo Banyabungo, abo bashi n'abandi bose bahoraga bagiriza u Rwanda bashaka kururimbura. Ariko Abanyarwanda b'icyo gihe, inkotanyi z'icyo gihe zarahagutse ziravuga ngo ntibishoboka, nta n'ubwo iyo ntambara tuzayikorera hano. Ibyo kandi ntabwo wabica ku ruhande uzamutse ukaza. Igihe abakoloni bazaga mu Rwanda bazanye Ababiligi, bazanye n'ingabo z'Abakongomani, baje kudutera ibibazo hano mu Rwanda. Ariko tuzamuke tugere 1990 ubwo urugamba rwo kubohora igihugu rwari rugeze, abirwa ba Mumbutu baraje baza hano mu Rwanda gutabara Habyarimana kugira ngo bice Abanyarwanda. Ndabyibuka neza, izo ngabo icyo zaraje zirasahura, zirepinga abagore, zijya ku rugamba tuzifatiraho zirenga 2000, turangije tuzisubiza n'iyo Zaire yabo, barangije bazenga ibyabo n'intwaro zabo barataha. Twabahaye ubutumwa, twabwiye ngo ntidushake intambara namwe, dore abantu banyu twafatiye ku rugamba nimubajyane. Ariko se kuki bazaga, kuki bari bafite iyo ideoloji, kuki bari bafite urwo rwango, kuki bari bafite kwivanga mu bibazo by'u Rwanda kugera n'uyu munsi? Nitugera aho ngaho turaza gusobanukirwa n'izi mpamvu FDR iri hariya. Impamvu FDR ibihumbi n'ibihumbi bwamanzutse bakajya mu Gunga, bakajya Tingitingi, bakajya Warikare, bakajya n'ahandi, bakajya guforoma inkambi zo kuzagaruka kuturimbura, ndetse bakanabigerageza. N'ubwo abana b'u Rwanda, intwari z'u Rwanda
zari ziyowe n'aba bakuru bacu n'aba babyeyi bacu bitanze uko bishoboka byose bashyize hamwe kugira ngo u Rwanda rutongera gupfa bwa kabiri kuko muri jenoside yakorewe abatutsi u Rwanda rwarapfuye mubimenye nkuko tuvuga u Rwanda rwa Gihanga reka tuzanavuge ngo u Rwanda rwa Kagame kuko Kagame niwe waruzuye nkuko Gihanga yaruhanze ariko reka nigarukire kwa bakongomani bari kuri social media bashyize hamwe ariko igitangaje kinantera agahinda ariko nk'ikintera ubwoba kuko niyo twashyira hamwe turi babiri cyangwa batatu cyangwa bane tukiyoruganiza tugakora ibyacu neza nzi neza yuko baturwanya batadutsinda ariko ikimbabaza kikantera n'agahinda ni ukuntu umwana w'umunyarwanda wavukiye mu Rwanda warerewe mu Rwanda u Rwanda rwamubereye ingobyi aka kanya hari abahaguruka bakifatanya n'abakongomani bagatekereza yuko bashobora kugaruka kurimbura u Rwanda bashobora kugaruka bakarimbura abanyarwanda hari abantu benshi bari muri social media y'abakongomani abitwa ba Kristo n'abitwa bandi twatumaze iminsi duhanganye nabo kuri social media ariko arakubwira ati tugiye kwegeranya abanzi b'u Rwanda tugiye kwegeranya abanyarwanda bari hanze baze babatere babadufashe nta bandi baba bavuga ni FDLR ibya bigarasha tujya tuvuga ni n'abandi bafite imyumvire idasobanutse ariko iyaduhanze irahari ntabwo ishobora kuduterana na rimwe icyo nsaba urubyiruko nihuse kuko iyi space yagize umwanya mwiza kugira n'umwanya muto ya kandi koko ngo akaryoshye nikahora mwitamba icyo nsaba urubyiruko icyo nsaba umunyarwanda imakire yabivuzeho neza honorable Abdoukarim yabivuzeho n'abandi bose bakoze intervention babivuzeho neza tubanze dukunde u Rwanda twumve ko identite yacu ari u Rwanda aho uzajya mu mahanga dad uri muri Amerika Frank uri Canada n'abandi birangira uri umunyarwanda ID yawe ni umunyarwanda karanga kawe ni u Rwanda rukunde kurenza rwa rukundo utabona icyo usobanura uwo ari we wese cyatukira urubyiruko twarimaga ngo tuzarinda igihugu cyacu tuzarinda abayobozi bacu tuzarinda Paul Kagame abantu abenshi wenda ntibasobanukirwaga ibyo ari byo ariko twavugaga ngo abanyarwanda dushyize hamwe tuzarinda igihugu cyacu kuko niyo identite yacu iyo uhagurutse uyu munsi ukagiye Uganda ukajya hehe na hehe ugenda witwa umunyarwanda niyo aho ngaho byanze utaha iwanyu mu Rwanda niba uhakunda niba uharerera niba uhafite byinshi wahigira hakunda imbere y'ibindi byose hari benshi bari kuri iyi space hari benshi bari hirya no hino mu mahanga hari na benshi wenda batumva ibyo turimo kubabwira ariko igihe kirageze yuko abanyarwanda igihe cyose tugize ikibazo nk'abanyarwanda tugomba kugikemura nk'abanyarwanda ntabwo tugomba kugikemura muri ya nkoko ubutumwa bwanjye buri kigubwikaje urubyiruko cyangwa undi munyarwanda wese wumva ko ibi bintu bitamureba ubutumwa bwanjye bwumvikanye umuntu wese wakumva ko bitamureba ni nka kwa kundi ngo nyine uguhimye atiretse agira bya bindi nashatse kuvuga ariko ni uwo utumva yuko u Rwanda ari urwacu utumva yuko ibibazo by'u Rwanda ari ibye amenye yuko afite abavandimwe mu Rwanda ubutumwa rero ni bumwe dushyira hamwe nk'abanyarwanda dushyira hamwe nk'urubyiruko tugire umutima ukunda igihugu cyacu tugire patriotism yo ku rwego rwo hejuru twumve yuko ibitureba nk'abanyarwanda tubireba nk'abanyarwanda ariko kandi nibitaduhuza nk'abanyarwanda tubishakire umuti nk'abanyarwanda tureke abashaka kudukoresha kugira ngo tuze kwisenyera urwatubyaye muragahorana Imana n'u Rwanda muragahora muri inkotanyi cyane murakoze cyane.